Ry'Uwiteka rikokora amatabi. Ijwi ry'Uwiteka ryambukije Abisiraheli banyura mu nyanja itukura. Haleluya! Bajya ubwiremo hahandi ubona bikomeye, hahandi ubona byacitse, hahandi ubona abantu bagutaye, aha ngaha niho Imana iba. Komera Imana amashyi. Hahandi ubona imiryango yagutaye, hahandi ubona umugabo wawe yagutaye, hahandi, haleluya, hahandi ubona pepe fodegeri, aha ngaha niho Imana iba. Bwira mugenzi wanjye Imana iba mu kibazo. Celebesta, Imana iba mu kibazo. Imana iba ahantu byacitse. Abisirayeli bageze ku nyanja nibwo batakiye Mose, nibwo babonye Imana, babonye Imana mu nyanja. Bwira mugenzi wawe, wongere umubwire ngo Imana iba mu kibazo. Aho ngaho hari ikibazo, aho ngaho hari ikibazo, aho ngaho ubona byacitse, aho ngaho ubona byakomeye, aho ngaho ubona byashaririye, niho Imana ije. Enefositizino hebifonesikizino neposhi. Handi barimo kukuvuga, handi barimo kuvuga ngo uriya noneho birarangiye, handi barimo kuvuga ngo uriya arapfuye, handi barimo kuvuga ngo arasenyutse, aho ngaho niho Imana ije. Harebafomeni, handi baravuga ngo noneho biragenda, ngo arabigenza ate, handi barimo kuvuga ngo noneho ngo turareba aho yerekeza, aho ngaho niho Imana ije. Aho imirebye irebye no guhinda kw'inkuba, aho ngaho niho Imana yirera. Komera Imana amashyi. Bebefoneredrani, muri bwa burwayi n'abaganga bagusezereye, muri hahandi n'umugabo yagiye kukwirukana ngo yabuze urubyaro, aho ngaho abwira mugenzi wawe ngo Imana irahaje. Ushatse twanasenga tugataha. Wongere ufate mugenzi wawe mu biganza, umubwire ngo Imana iboneka mu kibazo. Ni Imana iboneka, ntabwo ari wowe Imana iragenda n'amaguru, ahubwo Imana iboneka mu bigeragezo, iboneka muri izo ntambara, iboneka aho abandi bakwanze, yiraza ikavuga ngo mwana wanjye baho. Bwira mugenzi ngo baho. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Fera seredra senefodra. Wikwiheba, Imana yacu irahari. Haleluya. Imana yacu irahari, kandi Imana yacu irumva, Imana yacu irareba. Naro elasifodrari itumye muraho. Haleluya. Ako kari agaciyeho. Imana ikuzanye mu nzu yayo muri uyu muvumbi, wajyamye biremera, urabyuka ubona bigize gute? Biremeye. Uza mu nzu y'Imana ubona bigize gute? Biremeye. Ndi wowe mba mpagurutse nkatera nkareba nk'eshanu. Oya, haleluya, haleluya, haleluya. Abantu barabyutse bikemera, bagatambuka bakabona biremeye, bakaza mu nzu, abandi bari mu bitaro, abandi bagiye gushyingura, abandi bapfuye, wowe ukaza mu nzu y'Imana, oh, haleluya, ukabona biremeye. Ushatse watera indi haleluya imwe. Ni ukuri kw'Imana. Yagize ngo urupfu ntabwo ruriho. None se mu ijoro ryose ntabwo ruba ruraserera? Mu muhanda se ntabwo ruba ruhari? Mu nzu runyuramo ntabwo ruba ruhari se? Haleluya! Ntabwo wahaba, ariko byemeye. Hereza Imana icyubahiro. Bye. Byemeye. Bwira mugenzi ngo byemeye. Haleluya, haleluya. Tepafame sinzabata, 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 sinzabahemukira. Ayiwe sinzabata, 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 sinzabahemukira. Ayiwe sinzabata, sinza, ayiwe sinzabata, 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 sinzabahemukira. Ntabwo Imana izabata. Fema pashene sinza, ayiwe sinzabata, mwabagabo mwe, sinzabata, sinzabahemukira. Fema shasiyo sinza, ayiwe sinzabata, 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 sinzabahemukira. Ntabwo Imana izigera ibata, ntabwo Imana igita umuntu wayikoreye. Sinzaba, ayiwe sinzabata, n'ababyeyi mwe, sinzabata, sinzabahemukira. Oh, sinzabata, sinzabata. Haleluya, haleluya, haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, ariko ndagira ngo mbabwire ngo ibyo shitani amaze iminsi yaracuritse, Uwiteka araje abicurukure. Hari ibyo shitani yaracuritse, Uwiteka aje gucurukura. Bwira mugeze ngo ibyo shitani yacuritse, Uwiteka arabicurukuye. Mbese Uwiteka agera mu kibazo cyawe, agira ibintu agiye gute acurukura. Marayika ageze kwa Manowa, hari ibyo shitani yaracuritse kwa Manowa, arabicurukura amuha umwana w'umuhungu. Bwira mugeze ngo abicurukure. Haro birashoboka yuko mu kazi wabonaga byanze, birashoboka yuko wabonaga mu bucuruzi byanze, birashoboka yuko nta n'akazi wari ufite kubera shitani yabicuritse. Uyu munsi Uwiteka agira gute abicurukure. Twagiye twihuse, none mwagize ngo tujya gusoma ijambo ry'Imana duhita tunasenga. Luka, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka, igice cya mbere umurongo wa 5 kugeza kuri 10. Igitabo cya Ezira, igitabo cya Ezira ibice 4 umurongo wa 14. Soma mwana. Kadusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya mbere umurongo wa 5 tugerageza n'uw'icumi. Duherere umutwe w'amagambo uravuga ngo marayika ahanura Zakariya ko azabyara Yohana. Ku ngoma ya Herode umwami w'Yudaya hariho umutambyi yitwaga Zakariya, uwo mu muryango Abiya. Yari afite umugore we wo mu bakobwa ba Aroni witwaga Elizabeti. Bombi bari abakiranutsi imbere y'Imana, bagendera mu mategeko n'imihango by'umwami Imana byose, ari inyangamugayo. Ariko ntibagiraga umwana, kuko Elizabeti yari ingumba, kandi bombi bari bageze mu zabukuru. Nuko ubwo Zakariya Yari agikora umurimo w'ubutambyi imbere y'Imana, kuko umugabane we utahiwe n'igihe. Ubufindo baramufata nk'uko umugenzi w'amatambyi wari uri, ngo ajye mu rusengero rw'Uwiteka kosa imibavu. Muri icyo gihe cyo koserezamo imibavu, rubanda basengeraga hanze. Amena. Amen. Igitabo cya Ezira ibice 4 umurongo wa 14, hari ijambo rivuze ngo none rero kuko dutunzwe n'ubwami, nitube twabona umwami asuzugurwa, nicyo cyatumye dutuma ku mwami tukabimumenyesha. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Tugiye kuvuga kuri iri jambo akanya gatoya, dusenga Imana. Wongera ubwire mugenzi wawe ngo ibyo shitani amaze iminsi yaracuritse, Uwiteka arabicurukuye. Haleluya. Uyu mugabo witwa Zakariya we n'umugore we Elizabeti, Bibiliya ivuze ko ngo bari abakiranutsi bagendera mu nzira z'Imana, ngo bakiranuka muri byose, ngo kandi ngo bari inyanga mugayo muri byose, ngo ariko nta mwana bagiraga gute? Nta mwana bagiraga gute? Nta mwana bagiraga. Icya mbere, Zakariya yari azi ko umugore we ari ingumba ya burundu. Bivuze ngo bari bagenda kwa badogiteri, baramubwira ati umugore wawe we nta mwana azigera agira gute abya. Zakariya ariko arakomeza ngo arakiranuka, akomeza no kuba inyangamugayo muri byose. Haleluya. Ngo igihe kiragera rero ngo Zakariya ngo yari umutambyi, ngo ubufindo buramufata. Ngo bukimara kumufata rero, ngo bamwinjiza ahera cyane, ngo ajye gutamba, ngo ajye gutambira Uwiteka ibitambo. Ngo ageze yahura na marayika, ngo amubonekera ari iburyo, aramubwira ati Zakariya, umwaka utaha nguhaye umwana w'iki? W'umuhungu. Ngo Zakariya ariko kubera yari azi icya mbere yuko umugore adashobora kugira gute? Kubyara. Ikindi cya kabiri, bari bageze mu zabukuru. Zakariya rero ngo siyabyumva. Ngo marayika aramubwira ati rero urabwo iki? Ururimi, kugeza igihe uwo mwana azagira gute? Azavuke. Arangije aramubwira ati kandi uwo mwana uzamwite Yohana. Ngo Zakariya arasohoka mu rusengero, asohoka atavuga, asanga rubanda hanze. Bamwe batangira kuvuga ati ariko ahuye n'iki? Ahuye n'Imana. Bamwe batangira kuvuga ibindi, ariko ubwira mugenzi we ngo yarahuye n'Imana. Kintu mwifurije uyu munsi, uhure n'Imana. Wahuye n'abantu benshi, uhura n'abakwizeza ibitangaza. Na Zakariya yarahuye n'abantu benshi, n'umugore yarahuye n'abantu benshi, hari n'abo yarahuye nabo bakamwizeza iki? Ibitangaza. Ariko Zakariya kuri uriya munsi yahuye n'Imana. Ngo igihe kiragera umugore arasama abyara umwana, ngo bamuzanira Yohana. Ngo Yohana akimara kumukikira, akimara kumwitegereza, ngo ahamagaza urupapuro n'ikaramu, ngo arandika aravuga ngo izina ry'umwana ninde? Ni Yohana. Ngo guhera ako kanya Zakariya aravuga ahereza Imana icyubahiro. Birashoboka yuko muri iyi minsi uri ikiragi, nta kintu urimo kuvuga kubera ibikuriho. Birashoboka yuko muri iyi minsi no mu rusengero ntacyo wavuga kubera ibikuriho. Zakariya buriya nubwo bari bamwereje gutamba, ariko n'ubundi babonaga bamwe baravuga ati n'ubundi niye naho yapfa, Nta kimuriho. Birashoboka yuko nawe urimo kureba ukabona nta kikuriho, ariko uyu munsi uri buhure n'Imana. Haleluya. Zakariya aravuga ngo izina ry'umwana ninde? Ni Yohana. Ngo guhera ako kanya ngo ahita abona uruvugira, ahita avuga. Bwira mugenzi wawe ngo umaze iminsi utavuga, ariko igihe kirageze ngo uvuge ubone amashimwe. Birashoboka yuko mu byo ukora umaze iminsi urimo kwibaza ibintu kuko bikakuyobera, uracecetse, wabaye nk'ikiragi, wabaye nka Zakariya. Ariko nugumya kubaha Imana, igihe kirageze ngo uvuge nk'abandi. Haleluya. Igihe kirageze ngo uvuge nk'abandi. La mofere dra. Dusomye irindi jambo. Uyu mukozi w'Imana witwa Ezira ngo yari ari kumwe n'abandi benshi wenda baruta twebwe, ngo barareba basanga igikombe barimo cyitwa baka kirabaremereye, ngo kiranakomeye cyane, ngo ariko ngo witegereje ngashanga bakomeje kubaho ubu bwami. Iki ndagira ngo ubwire ngo mu bigeragezo byawe ubaho ubwami bw'Imana. Haleluya. Ngo noneho Ezira aravuga ngo situgasuzugure ubwami. Ubwami nibwo butumye turiho, nubwo uri mu ntambara, nubwo uri mu bigeragezo, ariko ubwami wuba nibwo butumye uriho. Noneho ngo Ezira arangije avuga ngo kuko dutunzwe n'ubwami, nitube twabona umwami agira gute? Asuzugurwa. Haleluya. Mbese bivuze iki? Biravuze ngo dukomeze twubahe iki? Imana muri uru rugendo. Lanceur bon, kuko dutunzwe ni bwami. Haleluya. Tube twabona umwami agira gute? Asuzugurwa. Haleluya. Abantu barimo kubaha ubwami, Imana iraje. Abantu barimo kubaha ubwami, Imana iraje. Haleluya. Kuko dutunzwe, ubwira mugenzi ngo dutunzwe n'ubwami. Ni ubwami. Ayiwe, uwo mwenda wambaye ni ukubera ibwami, izo nkweto wambaye ni ukubera iki? Iyo sura ufite ni ukubera ibwami. Haleluya. Kuba ugenda bikemera ni ukubera ibwami. Bwira mugenzi ngo abantu baragushaka iki? Ubundi abantu baragushaka iki kutuzwe n'ibwami? Baragushaka iki? Kuko dutuzwe n'ibwami, nitube twabona umwami agira gute? Asuzugurwa. Abaririmbyi bavuye aha ngaha kuririmba, buriya bubahaga buno bwami. Haleluya. Bubahaga kugira ngo ababushujuguje bo babwubahishe. Bwira mugenzi ngo Imana iraje. Muririmbyi aririmbye ngo ibyo mfite nanjye ubwanjye ni iby'uyu mucunguzi. Urumva atari iby'ibwami? Inzu ubamo ni ibwami. Haleluya. Abana ufite ni ibwami. Kuko dutunzwe n'iki? Nitube twabona umwami agira gute? Asuzugurwa. Fata mugenzi wawe mu biganza umubwire ngo sugasuzugure ubwami. Nubaha Imana. Iyo umuntu yagiye mu busambanyi abashujuguje ibwami. Iyo umuntu yagiye kunywa inzoga, bya bindi idini bitubuza, iyo yabisubiyemo umwami wawe umushujuguje, niyo mpamvu nawe nta kintu yagupangira. Birasaba iki? Birasaba kubaha ubu bwami. Niba urimo no gucuruza, ubahisha kubera ubucuruzi butangwa n'iki? Ni bwami. Ababa mu mabuye hatari ubwami, Ubwami butaje ngo bugusinyire, wacukura imyaka 5 nta kintu wari wabona. Ariko iyo ubwami bwagize gute, bwaje, ushobora no kubahira ubwami, kuko isaha y'ubwami itari yamanuka ngo isaha yabwo ngo izi ko ari wawe, bikajya byanga kandi wubaha ubwami. Ariko komeza wubahe ubwami. Haleluya. Tugiye gusenga today stinmo, tugiye kwinginga Imana. Ibyo bibazo byawe ufite byereka Imana. Ibibazo byawe ufite ni ijwi ry'Uwiteka rikokora amatabi, rigakokora amashamba. Haleluya. Imana yigeze ibwira Abisirayeli, bigeze babwira Mose ati iyo Mana yawe uhora udutumaho turagira ngo natwe tuzajye kuyireba. Ngo Mose agenda abwira Imana, arabwira ati rero wa Mana we, none bambwiye ngo bashaka kuza kugira gute kukuyirebera. Imana ibwira Mose ati genda ubabwire bezwe, ejo bazagira gute, bazaza. Ngo bagitekereza, haleluya, ngo bagitekereza guhaguruka, ngo imirabyo n'inkuba ngo birakubita. Ngo barangije bahindukira Mose baramubwira ati Mose we, gumana Imana yawe, iyi Imana iteye ubwoba. Haleluya. Ndagira ngo utangaze itangazo. Haleluya. Ndagira ngo utangaze iri tangazo. Nta muntu wavanaho icyo Imana yakuvuzeho. Haleluya. Iby'Imana yavuze no kubikora izagira gute, izabikora. Wigira ubwoba, wivuga ngo biracitse, ngo ejo nzamerane, ngo njye kukarubanda. Niba urimo kubaha ubwami, Imana izagutabara kuri finali. Abantu bose bagushijeho, abantu bose bakuvuyeho, Imana nibwo iza gukora. Uhereze Imana icyubahiro. Imana iza gukora abantu bakuvuyeho. Imana ntabwo yaza abantu bakikuriho. Reka babanze bose bagushireho, na babandi bitaga inshuti zabo bagushireho. Imana itangira akazi. Iramugeza ngo Imana igiye gutangira akazi. Haleluya. Imana igiye gutangira iki? Kera papa yigeze kumbwira, ngiye gusenga. Kera papa yigeze kumbwira ati mu bana nabyaye 8 ni wowe mbwirimo. Ari kumwe na mama barambwira ati mu bana 8 nabyaye ni wowe uzaba imbwa ya burundu. Ariko ntabwo kuvanaho icyo Imana yavuze. Arangije aminka nasezeranye, arayima ndayibangurira, irabura ukwezi ngo ibyare. Turi mu masengesho y'iminsi 2, arabibona ko turi mu masengesho y'iminsi 2 ku rusengero. Inka aragenda arayishorera. Ngiye kubona mbonanyije ku rusengero, ndamaze iyi nka se kuyijyanye, tinakubwiye ko uzaba imbwa. Nta mpamvu, nta kuntu mwamara iminsi 2 hano ku rusengero inka iri mu rugo ngo izabeho. Ndayishubije, arayisubiza, kandi uwo ni data umbyara. Ariko ndapfukama ndasenga. Imana irambwira ati mwana wanjye, nzaguha inka irenze imwe, nzaguha inka igize ubwami burasinya, wowe nzaguha inka irenze imwe. Ndagenda nabo gatira na papa, ijuru ryambwiye kuko rizaba inka zirenze izawe. Icyo gihe yari afite inka 8. Bati mu nka 8 ufite n'iyi ngiyi nyambaye ya 9, njye nzatunga inka zirenze izawe. Ndadi kandi reka mubwire, ninkomeza kubaha ubu bwami nzaba umukire. Uhereze Imana icyubahiro. Mama arambwira ati nta bukire bwawe, ati nta n'umuhungu nabyaye uzaba umukire, ati abakobwa mfite nibo bakire. Tubanze gukurikira imana zacu. Nyine papa ni umupfumu. Wanze gukurikira imana zacu, wanga gukurikira imana z'umuryango, wabaye ubwo byarangiye. Ndongera ndagenda pfukama. Haleluya. Ikibazo ni cyo cyiza, si ukavuza induru, ahubwo ugira gute, ujye upfukama ukibwira data. Haleluya. Ubwami burambwira ati mwana wanjye, Nubwo mu muryango harimo abakomeye bakuruta, uzaba depasi, uzabaruta. Hereza Imana icyubahiro. Ubwo ni ubwami. Haleluya. Nari mfite mushiki wanjye, nabyaye umwana wa kabiri, araza arambwira ati nubyara undi nta muntu uzagaruka mu rugo rwawe, uribwa. Ngiye gusaba Imana yambwiye ngo uriya mushiki wawe uzamuruta. Ndatuye ubwami, ngiye kubukomeraho, tugiye gusenga Imana. Lepo de stars. Ndangije ngiye kubona mbona Imana irabikoze. Mbona Imana igiye gute? Kandi kugira ngo ibikore nibyo nababwiye. Muri iyo minsi ibintu byose byaragiye, nkajya njya guhingira ibijumba nkajyana n'umudamu bakaduha ibasi imwe. Twagiye turi babiri, bakaduha ibasi ibijumba. Kandi mwana wanjye hari igihe utazabura no kugira ibijumba, nzakugirira neza. Baranca njyana umwana wa gatatu, bose baravuga ati ntabwo tuzagaruka iwawe, sinongera kugaruka. Sinongera kujya gute? Sinongera kugaruka. Ariko reka mwubwire ibintu ubwami bwakoze. Haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo yubahire Imana wicecekere. Kubona ndagirira umuntu inka, ndi ku rusengero, ngeze mu rugo inka ndayibura, ngira ngo bayibye. Ngiye kubona mbona nzanira 5 yagiye imyaka 2, ndati byijyanire. Ati nabonye umurima nsanga mudahari, nayigurishije 400,000, ijyanire. Ndongera ndagira undi nawe bigenda gutyo. Igihe kiragera Imana yambwira ngo mwana wanjye nguhaye inka nakubwiye. Haleluya. None muri iyi minsi nibwo nirebye nsanga mfite inka 13. Inka 13. 10 na zingahe? 13 za zindi zikamwa. 10 na zingahe? 13. Wakomeye Imana amashyi. Bwami bw'Imana. Nsanga ibyo mfite byose ntabwo byigeze biva mu gisekuru, ntabwo byigeze biva mu muryango, byavuye kuri iyi Mana. Haleluya. Ndagira ati Imana ndagushimiye. Uyu mwaka rero noneho, uyu mwaka Imana yakoze ibintu, nanjye bati Imana ibi ni ibintu ukoze. Haleluya. Imana ikora ibintu. Ufite ikimenyetso kirenze kimwe kinyemeza yuko uzangirira neza. Birari Imana, birari, birari Imana, birari. Uyu mwaka ngiye nangirije umwaka ndimo kuwusengera, Imana yambwiye ngo muri uyu mwaka nzakugirira neza. Haleluya. Ngiye gusenga Imana, ndagira ngo ubwire ngo wireba ku bantu, ahubwo ureba kuri iyi. Iyi bitanga ari ureba, iyi ngiyi bitanga. Haleluya. Uyu mwaka nabonyemo ikintu cya mbere, nabonyemo perime, nabonyemo perime. Uyu mwaka nabonyemo inzu. None nsanzwe mfite inzu nziza, ariko nabonye n'indi nziza. Uyu mwaka nabonyemo umukwe, mfite umwana nareze ari umwana, ngiye kubona umukoje ni yagatera. Ubwo se bitatu. Uyu mwaka mbonemo n'imodoka. Ibintu. Haleluya. Ubwo urumva ya miryango, wa mushiki wanjye yavuye mu rugo mfite abana babiri, ku wa gatatu ntabwo yagarutse, no ku wa kane ntabwo yagarutse, no ku wa gatanu ntabwo yagarutse, no ku wa gatatu n'igihe ntabwo yigeze agaruka. Baje mu kwezi kwa 8 bose na data kuva nashaka yari yageze iwanjye aje gutwara iyo nka, yagarutse mu kwezi kwa 8 nawe. Komera Imana amashyi. Ndayabwira. Badukuzaho, ariko Imana ntabwo izadukuzaho. Tugiye gusenga. Haleluya. Birashoboka yuko uri mu kigeragezo runaka, ariko nimba warubashye ubu bwami, Imana izagutabara, Imana izakurengera, Imana izakubeshaho. Ahubwo abantu batubashye ubu bwami, abantu bari barasubiye inyuma, abantu batari barimo kuba inyangamugayo, bari barimo kugenda uko bishakiye. Nimureke twubahe ubu bwami bw'Imana. Bwami burakora. Haleluya. Bwami bugira gute? Zakariya yubashye Imana, aba inyangamugayo muri byose. Ikigeragezo arakibana, ariko igihe kigeze kuko yubashye Imana, Imana iramutabara. Funga egeka inzugi dusenge. Lebo face mo hélas, je le bir fome gra. Seigneur Jésus de mes morts, Seigneur Jésus de crée et nestizno haigad. Birashoboka yuko ubwami yabuje bukureba ukakubura, ugasanga wibara mu bintu runaka, bigasanga wibara mu magambo, bigasanga wibara mu gusebanya, bigasanga wibara mu tuntu n'utundi, bigasanga wibara mu busambanyi, bigasanga. Haleluya. Rambura ikiganza dusenge. Rambura ikiganza dusenge. Rambura ikiganza dusenge. Ukavuga mwene so. Rambura ikiganza dusenge. Doni my God. Lento sirifo. Ndagira ngo mbabwire ngo ubwami nibuza buzaraba wa muntu urimo kuba inyangamugayo. Bugiye kuza kureba wa muntu. Haleluya. Wa muntu urimo kuba inyangamugayo, Imana ije gutabara. Iri joro rya Imana yambwiye ngo mbaye amagambo. Irambwira ngo abantu bubashye Imana, mwirebe igeragezo murimo, mwirebe intambara murimo, mwirebe amakuba murimo. Niba wubashye Uwiteka, Uwiteka aje kugutabara, Uwiteka aje kukurengera. Aho imiryango itakurengera, aho abavandimwe batakurengera, aho iri torero ritakurengera, Uwiteka warahaje. Rero abantu bumvaga nta kwizera, abantu bumvaga mbese baracika intege muri uru rugendo, murambure ibiganza twisengera Imana. Ngiye gusenga. Birashoboka yuko wasubiye inyuma, nta muntu wabimenya, ariko Uwiteka arabizi. Rambura ikiganza dusenga Imana. Mando fela bini fosisma. Mana nyiricyubahiro, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware. Zole fome grai, fite kugira neza kwishi. Buno ni ubwoko bwawe burususumye, busanze bwarasubiye inyuma, busanze wale minifo batarubashye ubwami uko bikwiriye. Nubagiriye neza, babera urwugamo kandi wongere ubahe imbaraga mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mukomere Imana amashyi.